Aha ni mu mudugudu wa Kabuga, ni mu kagari ka Gisagara, mu murenge wa Ndora, mu karere ka Gisagara, niho umunyamakuru BTN TV yerekeje ku nkuru ya Gahomamunwa. Iyo umugabo witwa Ngabo Nziza Jean Baptiste bikekwa ko ngo yaba yishwe n'umugore w'umuturanyi we ngo amufashe maze akamujyana mu rugo rwe, nyamara ngo abaturage bakaza gutungurwa no kuba basanze umurambo w'uyu mugabo munsi y'urugo rw'uyu mugore witwa Nyandwi Batamuriza uzu ku izina rya Nyiramabuno. Ngo wanjye urupfu rwe rwaranyobeye uko n'urw'amarabira, kuko twariranywe turasangira mu gitondo umugoroba wose hako mu masaha saa 12 umuntu yaraje mu rugo aje abange se ngo mada nguzi ngo umugabo angahana ari ngura hanze ntana ngo ati ntaho nze ati none se ko mbonye nari munyuze hejuru ni gare mbonye ari mukayira muri soya nashye tubwo ngubwo bimeze ngiye kuko numva iyo nkuru yari igicane nge numva bindenze tayuje nakagenda ndakabaka paberi kuko umwana wanjye wifura yitwa paberi tubamberize bimeze ndakabaka wapi ndakorakora wapi nkora mu maso numva arakonje nkora ibirenge numva arakonje. Aba ni bamwe mu baturage batuye muri aka gace bababajwe n'inkuru mbi y'uru rupfu rw'uyu mugabo, aho bavuga ko ngo uyu mugore witwa Nyandwi Batamuriza yagakwiye gusobanura byinshi ku by'uru rupfu kuko ngo uyu mugabo ari we wamufashe mu masaha nimugoroba maze ngo akamujyana mu rugo rwe, nyamara abaturage bagatungurwa ngo no kubona umurambo uri munsi y'inzu y'uyu mugore. Umuntu yatwikiye umuntu yaramuhamagaye hari saa 12 n'igice baramanuka namufashe ku rutugu amubwira ngo nagende ajye kumusura aramufungurira, maze kumufungurira ubwo akanya yahise akubitamo igipata turindira ko asohoka turabibura. Nta makimbirane bari bafitanye, yamujyanye avuga ngo agiye kumusura ngo umudugudu wa Kabugura mwanga ngo nihangane ngo aze ngo amusure ngo ntazamwanganire abaturage b'umudugudu wa Kabuga. Ubwo rero dudutegereza ko avamo turabibura, tumaze kubibura uwo munyonzi niho yasanze intumbi aho bayirambitse ku rugo rw'uwo mugore. Aba baturage bavuga yuko ngo ntako batagize bitabaza inzego zitandukanye ngo zibe zafata uyu mugore kuko ariwe bakeka ko yarishe umugabo, nyamara ngo zisa nkaho zabatereranye kuko ngo batigeze bafata uyu mugore ngo abashe kujya gusubana byinshi ku by'uru rupfu rw'uyu mugabo waguye mu rugo rwe. Ibituma nanone batunga agatoki zimwe mu nzego z'umutekano muri uyu murenge wa Ndora ngo kwa barakomeje kubitabaza ngo ahubwo nkaho bagize icyo bafashwa ngo bagakwita kona bamwe mu nzego z'umutekano. Ubwo abapolisi baba baraje baje ndababwira ati ariko se fande batwice nabi noneho umuntu aracyaraho mu nzu mu gihe akiraho mu nzu koko umuntu yarangije gupfa ibi ni ibintu koko. Umupolisi yagize gutya rwose ankubita urushyi yankubise urushyi ankubise urushyi nanikubita hasi ngo nongeze ku wundi mu komando wari uhetse imbunda arambwira ngo niko ngo wakagabo ngo wakagabo ngo uhita werekeza utahe ndavuga ati ariko sindi bushirwe ntago mpfa gutaha. Nanone kandi bakomeza kugenda batunga agatoki uyu Nyandwi Batamuriza kuko ngo muri uyu mudugudu wa Kabuga ngo n'ubusanzwe ngo ajya afata abagabo maze ngo akabajyana mu rugo rwe ngo akabafatanya n'abakozi biwe mu rugo maze ngo bagakubitwa kakahava ngo wagerageza kumurega maze ngo bikaba imfabuzi. Bagasaba inzego zitandukanye zabafasha gukurikirana iki kibazo ngo uyu muturage akaba yarekera gukomeza kugenda ahohotera abaturage. Ubwo twagiragaho bashyinguraganya kwi gendera nibwo inzego z'umutekano zaje gufata uyu mugore ukekwaho kwica uyu mugabo maze bajya kumufunga. Nyuma bamaze gushyingura uyu mugore yongeye kurekurwa ataha mu rugo rwe. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ndora yatubwiye ko ngo urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukomeje gukora iperereza, yewe ngo n'uyu murambo wakorewe autopsi ngo haramutse hamenyekanye icyishe uyu muturage abakekwaho ngo bazakurikiranwa n'inzego z'ubutabera. Guhera saa 5 kugeza saa saba y'ijoro twari turi kumwe ndiho mbakaruma mbasobanurira ko turiho dushaka imodoka ngo imujyane ku bitaro bagiye gukora autopsi. Ubu rero nibyo twari tugitegereje rezilita hanyuma twumve na RIB ntabwo ari ukuvuga ko batarahabwa ubutabera, kandi nta nubwo byagenda gahoro kuko nta muntu uri hejuru y'amategeko
nta kindi kintu cyatuma bidakurikirana. Mbere y'uko uyu murambo wa nyakwigendera ushyingurwa, wabanje gusuzumwa n'abaganga ariko abo mu muryango we bavuga ko ngo batigeze bamenya ibyavuyemo. Ngabonziza Jean Baptiste yitabye Imana asize abana batatu ndetse n'umugore umwe. Ni umuturage wari utunzwe no kujya guca inshuro, ariko abo baturage bakomeje kugenda basaba inzego zitandukanye gukomeza gukora iperereza, maze hakaba hamenyekana icyabakisha uyu muturage. Eye ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu mudugudu wa Kabuga, ni mu murenge wa Ndora, ku nkuru y'umugabo wishwe n'abantu bataramenyekana. Aha ni mu karere ka Gisagara mu ntara ya Majyepfo. Aba ni bamwe mu bamotari bakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto, bavuga ko babangamiwe n'abapolisi bo mu mihanda bagenda babafata, aho abamotari bo bavuga ko uyu mupolisi aguhagaritse agasanga mubazi yawe iri kubara amafaranga 400 ahita gushinja ko uyishyizeho ari uko umubonye. Ibyo aba bamotari bagomeje kuvuga ko bibabangamiye ndetse binabatera igihombo gikomeye. Ibi ni byo batangarije BTN TV. Abapolisi bari kutubangamira mu buryo bwo kuvuga ngo utanye urahagurutse wigiye imbere uhuye nabo, wamara guhura nabo bagaguhagarika bagasanga icyuma niyo kigitangira. Tuvuge yenda nk'urugero, wari uri nko mu gakinjiro ushyizeho umugenzi urahagurutse uraje uhise usanga bahagaze aho hafi baguhagarika babona harimo 400 ngo ugitangize ari uko ubabonye ubwo ugahita wandikirwa. Karengane nawe urabyumva, karengane ntikabura. Ariko none se nyine wabigenza ute ko iyo umuntu agufite mu biganza byiwe ko nta kindi wakora? Turasaba kurenganurwa cyane yuko n'ubundi biri kugaragara yuko n'abagenzi twitwariraga ba 300 bagiye aho hafi bitagikunda, amafaranga yabaye make, ibintu ku isoko ntabwo byoroshye birakomeye. Ibyo ngibyo kukwandikira umupolisi ntiwaburana nawe, kuko niba avuze ati ndakwandikira kandi abona umugenzi umushyiriyeho bugufi aho ngaho akavuga niho utangije urugendo kubera ko umubonye, ntabwo waburana nawe uremera ukarengana iyo kontrovasiyo ukayishyura utishimye, kuko ntabwo wavuga ngo ngurandenganyije kuko n'ubundi ababibona. Naho we yabona cyabaze menshi abazi ko washyizeho umugenzi, mu gihe ukimushyizeho ukamugeraho kitararenga 400 ahita avuga ati umushyizeho hari uko mbonye. Ubwo yakwandikiye nyine uremero nta kundi yakora abona icyuma kidacanye n'umugenzi, kuko n'umugenzi arijya mubaza akamubwira ati agukuye he, akamubwira aho amuvanye, wenda bikaba nka solution ariko itari exact. Ariko mu by'ukuri kuvuga ngo kuguhita umuntu akwandikira nibyo umubwiye atabyumva, icyo gihe nyine uraceceka. Kuko noneho basanze kuri parikingi maze gutwara abantu batatu nimugoroba mbatwarira kuri Mubaza, umupolisi arebye ati wowe ni gute ufite abantu batatu maze gutwara abantu nabo atariko se ko jyewe ntari nakoze, ubwo urumva nabirenganiramo. Kuri iki kibazo twifuje kumenya icyo polisi ishami ryo mu muhanda bukivugaho. SSP Irere Irene atubwira ko bazajya bahura n'ikibazo bagakwiye kugana inzego zibakuriye zikaba zabafasha, ari naho ahera agira inama abamotari bahagarikwa na polisi yo mu muhanda bakiruka kubireka kuko bishobora guteza izindi mpanuka. Kuri ya unit ishinzwe abamotari mwaramuvugishije mumubwire ko abapolisi hari amakosa bari gukora ku muhanda, mugaragaza akarengane kanyu kugira ngo babarengane, mwabwire bari ku muhanda kugira ngo abahutaze cyangwa se agiye ikindi kintu abahungabanyaho, hari ibyo bashaka kubabaza. Mugira inama yuko ahagarara akumva ibyo umupolisi ababaza, maze kwirukanka utaramenya n'ibyo umupolisi ashaka kukubaza. Bibaye nyuma y'uko mu gihe cyashize hari umumotari wiyahuye avuga ko yarenganyijwe n'umupolisi wari wamwandikiye, ari naho aba bamotari bagomeza gutera hejuru bavuga ko bagomeje kurenganywa. Nje ndi Jahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.